Iyi ni imigenzo n'ibirori biteye ubwoba kurusha ibindi ku isi. Mu gihe abandi birori mubifata nko kwishima mukabyina, abandi bizana umuriro, amaraso n'urupfu. Muri iyi migenzo n'ibirori ni iyihe wakora? Baby tossing, aho bafata umwana wawe bakamujugunya hasi avuye ku rusengero rureshya na etaje ya metero 10. Onobashima festival, gutwara igiti gipima toni 10 ukamanuka ku musozi ku buryo kikugwiriye ibyawe byahita birangira. Tinku festival, kurwana n'ubonye wese mu rwego rwo gushimisha Imana. Ndakeka mu birori n'imigenzo ubonye nta na kimwe wakitabira. Ibyo ugiye kubona bigaragaza ko ntacyo umuntu atatanga niyo byaba ubuzima bwe kubera ukwizera. Tugiye kureba impamvu iyi migenzo n'ibirori biteye ubwoba n'ibyihariye kuri byo. Iyi ni Iconic CEO, ndabasuhuje. Plato Martini, buri wa gatatu wa nyuma w'ukwa munani mu mujyi muto ya Buñol muri Espagne, imihanda ituje ihinduka imidugararo. Plato Martini nicyo kirori cya mbere kinini ku isi cyo guterana ibiribwa. Ushobora kuba wumva guterana inyanya nta byago byateza. Tekereza nanone, abantu barenga 20,000 baterana toni 150 z'inyanya zose. Igiteye ubwoba, kuhanyira mu nyanya z'imena ukaba wakubita umutwe hasi, kwangirika kw'amaso kubera acide yo mu nyanya, cyangwa kubura umwuka wo guhumeka kubera abantu benshi baba bapanze ahantu hamwe kurusha uducupa twa saladine. Ariko abantu bemera gutama byose ngo baryoherwe n'iki kirori cyavutse mu mwaka wa 1945. Verikonda Jallikattu, uyu ni umugenzo umajije kwica abantu barenga 50 mu myaka 10 gusa. Muri Tamil Nadu mu Buhinde, umutima ukomeye bawugeragereza mu maraso n'ivumbi mu mugenzo Verikonda Jallikattu. Uyu akaba ari umugenzo umaze imyaka 2000 yose. Hano umusore cyangwa umugabo agomba gufata ku mugongo y'ikimasa gipima hejuru y'ibiro 500, byibuze amasegonda 30 cyangwa metero 15. Ikimasa kikagenda kinyura mu bantu. Bakibaza ngo uyu mugenzo uteye ubwoba gute? Hano ikimasa gishobora kugutera amahembe akinjira mu bihaha, kuba cyawukandagira no kwiruka kw'ibimasa mu bantu bituma abantu 10 bapfa, abandi 100 bagakomereka buri mwaka. Ariko abaturage ba Tamil Nadu bemera gutamba byose kuko gutsinda ikimasa ntabwo ari siporo gusa, ahubwo ni icyubahiro, umuco n'ikimenyetso cy'ubugabo. Mbere yuko tureba ikirori aho insengero ebyiri zirwana, reka turebe Liang Hao Festival. Mu ntara ya Zhejiang mu Bushinwa, umuriro ntutinywa ahubwo uraserebura. Ikirori cya Liang Hao ni umugenzo umaze imyaka 100, aho abaturage banyura hejuru y'ibitanda by'amakara n'inkwi ziri kwaka bambaye ibirenge gusa. Izo nkwi ziba ziri ku bushyuhe bwa °C 800 buhagije kuba bwashongesha icyuma. Ariko se ni iki gituma abaturage bemera gukora umugenzo nk'uteye ubwoba? Umuco uvuga ko kunyura hejuru y'umuriro bikuraho ikibi, bikazana umurava no gutsindira imigisha ivuye ku Mana. Ariko nanone ibyago ni ibya nyabyo, ubushye bukomeye, kugwa mu muriro no guhumeka gaze z'uburozi. Ariko kuri abo babasha kubinyuramo birenze kurokoka, ahubwo ni ikimenyetso cy'ukwizera gukomeye. Cheese rolling, ku musozi wa Kupa mu Bwongereza, cheese cyangwa foromaje iteza ibibazo n'akavuyo. Buri tumba abantu badafite ubwoba biyemeza guhatana. Bakibaza ngo iki kirori kiba kimeze gute? Basunika cheese cyangwa foromaje hejuru ku musozi, maze abantu bakamanuka bayikurikiye. Ugeze hasi ku musozi mbere niwe ubutsinze, agatahana foromaje nk'igihembo. Ariko kubera uburyo uyu musozi uteye nabi, abantu bavunika amagufwa bihambaye, bakagwa muri koma, mu gihe abandi baba bari guseka kuko bari gukina birukankana cheese. Ubundi kera iki kirori cyafatwaga nk'ikimenyetso cy'ubukire, ariko uyu munsi wa none ni ubusazi no kumva ukomeye. Rocket Wall mu Bugereki. Buri Pasika mu mujyi utuje Varantados mu Bugereki, ikirere cy'ijoro gihinduka umurongo w'urugamba. Insengero ebyiri zitandukanywa n'ikibaya cya metero 400 zinjira mu ntambara yo kurasana fireworks ibihumbi ziba zakoreye mu rugo. Intego ya buri rusengero ni ukurasa inzogera y'urundi rusengero mu kwizihiza izuka rya Yezu Kristo, ubwo ndavuga Pasika. Ariko muri urwo rugamba abaturage bamwe barashya, abandi imitungo ikangirika bitewe n'umuriro no kurasana,
rimwe na rimwe n'urupfu rukazamo, ariko iki kirori kigumaho nk'uko cyabayeho guhera mu kinyejana cya 19. Inshuro imwe mu mwaka muri Vrantados ikirere cy'ijoro gihinduka zone y'intambara. Tinku Festival, ku bantu mushobora kuba mwarabonye filime yitwa Paji noneho mugiye kuyibona mu buzima busanzwe. Imisozi miremire y'igihugu cya Bolivia buri kwezi kwa gatanu abaturage bitabira Tinku, ikiraro aho ibipfunsi, amabuye, ibiboko n'ibirahure byamenetse bihinduka amaturo ku Mana. Abagabo n'abagore ku bushake bwabo barwana byo kwicana mu mihanda mu mirwano imara iminsi 2 kuri 3. Amaraso ntabwo aba ari ikintu kiba cyitezwe, ahubwo aba ari ikintu gitagatifu. Mu muco wabo bizera ko kumena amaraso muri iyo mirwano bisingiza Pachamama, ubwo ndavuga ubutaka, maze bukarumbuka bakazeza umusaruro mwinshi. Ariko ibyago by'iki kirori biteye ubwoba. Abantu bavunika amajigo, amagufwa y'umutwe, tutibagiwe n'ubuzima bw'abantu benshi burira muri ako kavuyo buri mwaka. Niye mpamvu utekereza ituma aba baturage batamba byose kubera iki kirori? Tubwire uko ubyumva muri comment. Tiyapusamu Festival, buri mwaka muri Tiyapusamu abahindu babizera bakora kimwe mu gikorwa cy'ukwizera giteye ubwoba ku isi, aho batobora imibiri yabo bakoresheje imishito, indobani n'amacumu. Ibyo byose bakabinyuza mu matama yabo, uruhu cyangwa ururimi. Abandi bagaterura ikintu gikozwe mu cyuma bita kavadi gipima ibiro birenga 30 maze bakora esikariye zihanamye berekeza ku rusengero. Ibyago muri iki kirori harimo kubura amaraso, infection no kugwa igihumure bitewe n'ubushyuhe bwinshi. Ariko abahindu bavuga ko nta buribwe baba bumva, ahubwo ari imbaraga z'umwuka igihe bari kuzuza indahiro zabo ku Mana yabo mu ruganda. Tiyapusamu ntabwo ari ikirori gusa, ahubwo ni isuzuma ry'umubiri na roho. Onbashira Festival, buri myaka 6 mu gace ka Nagano mu Buyapani abagabo bashyira ubuzima bwabo mu kaga kubera ikirori cya Onbashira. Umugenzi umaze imyaka irenga 200 kandi umwe mwiteye ubwoba ku isi. Abagabo batema ibiti binini bipima toni 10 kuzamura bakabimanukaho ku musozi uhanamye. Ibyago birumvikana, kuba igiti kikakunyura hejuru cyangwa kuba wagonga amabuye igihe uri kwihuta ku muvuduko mwinshi kuriya. Yego abantu benshi bagiye hapfira muri uyu mugenzo, ariko bakavukira bavuga ko ari icyubahiro n'inshingano ntagatifu mu rwego rwo gusana urusengero rwa Sura. Na Golan Diving, ibaze kuri metero 10 ku nzu ikoze mu biti maze ugasimbuka ubanje umutwe. Urumva biteye ubwoba. Ibyo nibyo biba ku kirwa cya Vanuatu majyepfo y'inyanja ya Pacifique. Abaturage b'Abanagoro bakura uyu mugenzo buri mwaka bizera ko wongera umusaruro w'ibyo beza. Ariko gusimbuka metero 10 ubanje umutwe uziritswe n'imizi y'ibiti gusa bizana igiciro. Hano kuvunika amagufwa ntaho wabihungira, nubwo rimwe na rimwe hari ababipfiramo. Muri ubu bwoko ugomba gutsinda ubwoba kugira ngo wemerwe kandi ugakora buri kimwe cyose gishoboka bw'abantu bawe. Reka dusoreze kuri baby tossing na baby jumping. Hirya no hino ku isi kwizera guteretana n'ibyago mu buryo buteye ubwoba cyane. Mu bice bimwe na bimwe by'Ubuhinde abana bajugunya bavuye hejuru kuri baroko y'urusengero beshya na metero 20 ngo basamwe n'abaturage baba bari hasi. Mugenzo bizera ko utuma abana bazaramba bakanabaho ubuzima bwiza. Ariko se wowe wakemera ko umwana wawe bamujugunya ahantu nk'ahari? Uko ubyumva muri comment. Ariko nanone muri Espagne mu gace ka El Colacho impinja baziryamisha kuri matora mu muhanda igihe abagabo bambaye nka sekiba bari kuzisimbuka. Mugenzi umaze imyaka amajana bizera ko hanagura ibyaha by'abana. Ngo nayibaza umwe muri abo bagabo anyereye icyabo, cyangwa nk'aho mu Buhinde bajugunya umwana wawe ntabwo mugisha ishyano ryavuye. Iyo yari imigenzo n'ibirori biteye ubwoba kurusha ibindi ku isi. Iyi video yagushimishije, ntibibagirwe gukora subscribe.